Oya, nuko nari mvuye hariya ruguru nyine. Mbese muri iyi minsi uri kuba he? Naho. Umva nkubwize ukuri rero, mbabarira uva ahangaha, mbabarira uva ahangaha. Ibintu bankoreye, urabona ukuntu umeze. Papa aramfasha, arancurika, akunziza. Nuba gusanze ahangaha, umubare ukagenda. Neza, ubwo bw'uruko umuntu n'ingena nawe. Genda, turavugana. Genda usubire aho uri, turavugana. Wowe wowe ntiduhure. Turavugana, ariko urebe ukuntu bangize, yahita kwica. Noneho yarahiye, yarakaye. Kandi nizere ko noneho uno munsi uraza. Ihute ahubwo, ihute, ihute, kirafata gusa. Ihute, tambika amanuko cyangwa ure nawe urabona byakaze. Ya mva none. Aza nangara biteze. Ni byiza. Ndeba se umeze ukuntu ura. Ni gutya nyine, nawe ubibona. Mbese ko ndeba byahindutse, baguteye amadase, ndabona ari amada koko, amada yabaye amada. Aho kugira ngo nyine niwe wabitewe. Gute se? Ntabwo wibuka cya gihe nirukana bwije ari nimugoroba, umbeshya ko nakwibye amafaranga? Nyine ntawubwira, ntawumenya uko bigenda nyine, ariko ntabwo aricyo cyaba cyaratumye Mwese nawe nyine. Ugira inda. Kugira ngo nyirukane muri wa mugoroba, wumvaga ndi bwarare he? Ku buryo se aribo bayigutereye, ntiwari kwihangana se nibura ukareba ko iyi si wayibamo? Saa nyine, reka tubyihorere. Wakwihangana se kandi ubushize wowe ndari bwakuba ngo urare mwirambi hari imeze kure, nta n'umupira mfite, ari senyeri nambaye. Si ubwo iyo ni impamvu wowe yatuma uremba. Ukanambeshyira n'amafaranga ntatwaye. Nyine icyo ngicyo. Ese ubundi basi barayabonye? Cyane kumbabarira kabisa. Umukobwa wanjye nyine burya yari yabigambiriye kukwirukanisha, ariko ni ukwihangana gusa nyine. Ubwo nyine birakomeza bikugendekera gutyo nyine kw'imibabaro n'ibibazo. Nyine cya gihe unyirukana, urabizi nawe ko byari mu mbeho, ari nimugoroba, nta handi nari bwagere. Nahuye na wa muhungu twakundanaga, naragiye mbayo, naho nabereyeho ise aje aranyirukana. None ubwo bwo naragiye nyine gusa, ahubwo nagira ngo nkusabire n'ikintu kimwe nkubonye nagutekerezaga. Nagira ngo basi ujye kuncumbikiyemo icyumweru, basi kimwe, iminsi ibe 10. Nta ribi, gusa wahavuye nta kibi unkoreye. Narasuzumye nsanga n'ubundi n'umukobwa wanjye niwe washaka kukuzengereza. Wenda twagenda nkagira ukuntu wenda tuba tureba uko bimeze, ntacyo twapfuye rega n'ubundi mwana wanjye rwose. Uyu muntu mujyanye he koko? Nyine ndamuzanye, ni kwa kundi impuhwe z'ababyeyi zimera. Ni wa mwana, ni wa mwana. Ndimo ndabibona, ndamuzi. Uragira ngo uko umuzanye ahangaha azanyereke yenda ndi kubona atwite? Oya, oya, ihangane, mujye mwihangana. Hoya, subizayo, genda cyane, musubizeho, ntabwo mbikeneye, ntabwo nkeneye kwinjiramo hano muri iyi nzu. Oya, ihangane. Umwinjijemo ariko ku gato, musubizeyo mama. Oya, turagerageza. Yego, nawe ari kwinjira. Oya yewe. Uretse naramuka yingeretseho. Oya, ntari. Ndorera ra mama, nawe rero ntari impuhwe zawe nizo zizagukoraho. Ibintu byose uratoraguye, winjijemo ibintu byose sinzi ko nzabivuga. Nyine we ngwino, ngwino nkubwire. Nyine urabona umuhungu wanjye ni umuntu ukunda kugira ibintu byo kujya hejuru cyane. Biragusaba kujya gute rero, kumenya uko ateye, ukajya ukora ikintu cyose ku murongo, ukajya icyo agutegetse ukagikora kugira ngo ukunde wibeshe wowe. Se uba ubireba? Nkaba mbibona, ariko abantu nka bane yanjye nzi ko bihangana, kuko ntabwo ari bwo bwa mbere mbona ubuzima bugoye. Cyakoze mbikuziho uko biri kose. Ntaribi, nzajya nyine, nzajya nawe ndamuzi n'ubundi, n'ubwa mbere nzangaye ari umuntu nyine tutajya twumvikana. Ndamuzi, ntabwo arongeye kwiga, hari nsanzwe muzi. Ntaribi. Nzamutwara gake. Ntaribi, ngwino mujyane, hari ahantu agannye, araza wenda nyine. Izo gahunda nkwaye ntabwo uzumva. Zo kumugendaho. Nazumvishije. Ubwo ni ugutangira nyine kwitoza. Umva, uretse ibyo ngibyo urimo bihagarika none aha ngaha kandi. Ibiki mpagarika? Uri gukubura se ukubura, uzi kuri kuntu umuriro ivumba hano uryamyeho? Ndavuze ngo icara hasi vuba. Ndicara hasi. Wowe hasi hariya urabyanze se? Sohoka utahe vuba. Mbwira icyo ushaka kumbwira. Sohoka utahe, uve hano ugende aho waturutse, uko mvuze kandi. Aturutse he? Ntabwo wicara hasi cyangwa urasa, uhitemo kwicara cyangwa usohoka utahe. Ntabwo uri kumvikana nanjye ibyo nkubwira. Oya, jye nakumva. Ibi byose ntibyatewe nawe. Ibiki? Namwe nako mbese mwaragiye ahantu hose murahavuyanga ibintu ntazi ubwoko bituruka. Ese undi iyo ndawayitwise gute? Ngombwa se kumenya ko nayitwise? Urundi uri ku nshinga hano, toka, sohoka. Ariko wibuke ko atari we wanze. Sohoka se nyine, uca hano vuba vuba, ca hano. Utamubanganyiriza mwana. Ni n'uwanjye se? Ibintu ntibibiri, kwicara hasi cyangwa guca hano ugataha ukagenda aho mama yagukuye. Akubongere kamicare numve icyo nshakira. Gira vuba, ngo nta n'isoni ufite rega, ngo wumve ikintu ngushakira hariya urajya kwihina mwaho ngaho se. Icya mbere se si ukwicara? Nda uri kundata. Ubundi mbanze nkubaze ikibazo kimwe kandi ukinsubize neza. Uri kumva ibibazo ndi kumvamo hano biri guturuka he? Ibihe bibazo ko njye? Bikibarishwa ariko. Ni ibihe? Mbere y'uko uva ngaha byagenze gute? Ntabwo aha ngaha mumbwira ko ni iby'amafaranga. Nyine warayibye kuko birumvikana. Iyo nda ahantu wagiye kuyitererwa ndahaziho. Ye? Ariko mama yambwiye ko amafaranga mwayabonye. Cacaka se nyine. Amafaranga mwayabonye. Ngaho nacecetse, mbwira. Umva mbanze nkubwire ikintu kimwe. Nushaka witware neza. Uri kumva? Ese ko ucuritse umutwe, ngiye bambwira bacuritse umutwe hasi. Reba hano wumve neza. Nutitwara neza, si nzagukubita iyo uzava hano yaravuyemo. Kandi uribeshya ukanabibwira mama. Ko nakubwiye gutya, nzakwereka anabireba. Urimo urumva wowe? Nzabikwereka ariko ubireba gutya mu maso ye. Ntabwo wavuga utankangira umwana ukumva nari. Ariko umwana icyo ni igiki uri kunkangisha? Mwana nawe ntiwongere kunkangisha icyo cyana. Sinzi iyo wagikuye. Aho se wenda ari kwa kundi waje mbere, none ubu ngubu uzanye urwo ruda. Nanongere kunkuramo umwana, uri kumva? Ese basi wareka kunkangira umwana. Nakubwiye urisubiyemo. Urisubiyemo icyo cyana, ngo urisubiyemo ngo ntihongere kugukangira umwana. Ese mu gihe ubundi Cacaka. nagukoreye. Urimo urumva wowe? Ese mu gihe uri kunkubitira iki njye nagutwaye? Ceceka sinumvurira. Uri kumva? Nakubwiye ngo ibintu nkubwiriye aha. Ndabyumva wanabibwiye mama. None usibye do nzajya nkubita kunda. Ese ubwo gutumye akabebe kanjye kavamo wabigenza? Ntakubwiye ngo icyo kibebe cyawe nimba ari igipupu twite sinkizi. Uri kumva? Icyanshimisha keretse mbonye kiguye hasi aka kanya. Uri kumva? Nkanagikandagira we. Sawa nyine, ariko nizere ko warangije kumbwira amagambo aryana mu matwi. Undi munsi kandi ntuzongere no kumenyera we. Worarira wowe. Ndavuze ngo hanagura n'amarira. Gira vuba. Hanagura. Hanagura se nyine. Ngana hanaguye. Hanagura. Yahanagura aveho ku buryo mama atari buzayabone. Koze Imana, ubundi uriya muhungu mfiki nawe. Amambere naraje arancishura. None n'ubu ngubu arancishuye. Se ubu nzamukizwa n'iki? Nagerageje no kumwubaha byaranze. Kanzara igihe umunsi umwe nanjye nziyivamo. Ni uko avuga cyane agatuma mpungabana. Reka ngende. Ngiye kugenda ntimuvuture mu mugongo, nadahita apfa ndamenya yuko byaba anyigiraho byazi ko ari imikino ngiye mfitanye nawe buriya nze nkwerekesha.